Mamadou yaza mu bihe byiza bye, biragoye ko n'ubundi azakina nk'ibyo Clement yakinaga. Gutakaza niyo mugabo Claude, yego, Cristiano ni umudefanseri mwiza, ni umulatero mwiza, ariko nyine tubona ko hari ikintu kinini cyane Claude amurusha. Ubona ko nubwo ikipe yaba yatsinzwe, ariko Claude mu kudefanda aba mwiza cyane kumurusha kwataka, kandi bigaragara ko Cristiano umukinnyi mwiza cyane yataka kurusha adefanda. Ibyo ngibyo rero byakurikiza he? APR yamaze gutakaza uyu Clement, gatakaza Ruboneka hagati mu kibuga yaho, ubona ko nyine badafite umuntu w'umwunzi, ari nacyo nyine uwo mumediyateri bisobanura. Ubona ko nyine nta Ruboneka uri muri iki kibuga. Gize gutya ugiye kuzana, uzanye Amani Michel, wenda nta nyine tu bino bintu by'ama highlight biragaragara ko hari igihe abaje babeshya amakipe. Kereka wenda birashoboka, wenda reka twe kumutemeraho itaka, wenda ibihe bizaza, wenda bibe byiza, ariko ewana biracyagoranye kabisa. Biracyagoranye. Biracyagoranye kabisa, kandi ikipe yamaze no kuva ku isoko. Uyu muzamu Siroane nawe, ewana, wenda défense ntaramenyerana n'abakinnyi se, ariko nawe ku giti cye biragaragara ko nyine ntabwo nyine aramenyera mu Rwanda. Nawe ubwe ku giti cye nyine uri kubona ko atari tayari. Reba nk'igitego atanze kuri uyu musore wa ekipe ya Gor Mahia, wanazonze APR cyane. Nyine hari ibintu byinshi nyine ubona kibura, ntabwo aramenyera mu Rwanda, ndetse nawe ubwe ku giti cye wagira ntabwo yaherukaga gukina. Nyine tu ni utudeshye technique, ariko bagakwiye kuba barakosoye mu mikino ya ginshuti, kuko kujya gukina wenda n'Intare, ni ikipe wenda yagize ibihe byiza, ariko muri deuxième division wenda ni ekipe yakuyemo Sina Gerard, aba bana wenda banazamuyemo babazamura muri APR FC nkuru. Aba bana bitwa harimo umwana witwa abana w'umuhanga cyane banazamuye, ni abana b'abahanga, ariko ntabwo ari abana bo gupimiraho ikipe nka APR, ikipe ishaka kugera mu matsinda kandi ikanitwara neza, ikipe ishaka gutwara CECAFA. Uranabibonye ko nyine ewana nyine Gor Mahia yerekanye ko hari ikintu nyine APR igura, hari ama qualité nyine itigeze igura tu. Mbo uvuze ku bintu byinshi, reka tubinyuremo gahoro gahoro. Wavuze ku kintu cy'abakinnyi yari isanganwe beza yarekuye, wavuze kuri Clement, wavuze kuri Claude, wavuze kuri Ruboneka. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ukomeje ku kuba APR imaze imyaka myinshi ishaka nimero 10 mwiza, yaramubuze. Wagarutse kuri Shaiboub nka playmaker, nk'umuntu wubakiraho umukino cyangwa nk'umwunzi w'umukino. Navuga nawe ngo utari mwiza nk'uko yaje yitezwe, ariko ugereranije n'abaheruka wenda niwe wagerageje. Gatatu, wakomoje kuri aba bakinnyi bashya yaguze batagaragaje urwego rwiza, ariko unavuga by'umwihariko ku kuba muri abo bakinnyi yaguze harimo n'ikibazo cyo kuba bataragize umwanya wo gukora imyitozo, aho wanenze kwitegurira ku ikipe nk'Intare, ikipe y'abana, ikipe nto nayo yaguzwemo abakinnyi ahubwo benshi. Ibyo ni nkabyo bitatu by'ingenzi ukomoje. Reka ngende rero nkubaza ibibazo gahoro gahoro kuri buri kimwe. Ikibazo cya mbere ni ikijyana n'abo yarekuye. Ahari wenda APR ariko hari abakinnyi yatekerezaga yuko uzabona beza kubarusha, ariko hakomeje ku kintu cy'uko aba aje bashobora kuba wenda barayibeshye ntibone abakinnyi yifuzaga. Ubundi abakinnyi APR beza b'Abanyarwanda bo ubona abisigaranye ari bo beza, tube turetse abo yatakaje. Ubundi mu Banyarwanda beza, kuvuga ngo uyu usigaye, ariko se byibura uvuze ngo ikipe yanjye imbaraga zayo nyinshi ziri mu Banyarwanda, ubwo ubona APR ifite Abanyarwanda beza? Duhera aho ngaho. Abanyarwanda beza, nacyo ni ikibazo gikomeye cyane, kuko ugiye kureba no mu Banyarwanda ifite, ni abo bavuye mu Ntare, ni abo bana n'undi bafite aho bahuriye na APR, bavuye muri za Gicumbi. Bano ba Fidari bavuye muri Kiyovu. Yego, Fidari ya pe yakoze saison nziza, yaraje anatungurana ugereranije n'aho yari avuye mu cyiciro cya kabiri, ukaza ukitwara neza, ugatsinda ibitego 11, ni record nziza cyane kabisa, kandi félicitations. Ariko ntabwo ntekereza ko aka kanya, ntago APR ntago ari ifite Umunyarwanda mwiza kugeza aka kanya, njye niko mbibona. Wenda uretse nka Gilbert, n'ubundi nawe amaze kuba mpuzamahanga uko biri. Uyu musore Yunus nawe yagerageje, ubona ko bizanagorana guhuza ko na Mamaduzo byanagize ingaruka, na Ernausran wabonye ko yakomeje kubatonganya cyane kuko batakazaga imipira myinshi. Uyu nguyu uyu Sekiganda. Mugande Sekiganda nawe ubona ko ewana yanakoze amakosa, igitego buriya cya kabiri buriya navuga ko ni nawe watanze ikosa ryavuyemo kiriya gitego kabisa. Reka tugende ingingo ku yindi. Reka, uzi impamvu nzanye icyo kintu cy'Abanyarwanda se? Ubundi bipfa iyo fondation y'ikipe yubakiye ku bakinnyi batari beza kandi ari wo musingi wayo. Ndaguha urugero, tube turetse abakinnyi bamazemo ibyumweru 2 cyangwa 3, kuko ntabwo umukinnyi w'ibyumweru 3 ujya kumutura ibibazo APR yagize mu myaka yose yashize, kuko si okay ubu nibwo itsinzwe 5, ko n'ubundi isanzwe ikora amakosa mu mikino ikomeye mpuzamahanga nk'uko wabivugaga. Kabiri, ufite Kagege, niyo mukino ushobora gukina muri nationale rimwe na rimwe asimbuye, ubundi wenda akaba yabanzamo. Christian ntabwo ari muri babiri ba mbere kuri gatatu y'Ivubi. Uwo barekuye Claude ndetse n'uwari wabanjemo Mangwende, urabizi ko ari we babanzamo. Tuma defense, Yunus arahamagarwa, ariko Yunus ntarakandagira mu Mavubi na rimwe. Ni Clement usimbura, nawe wasimburaga agasimbura hagati ya bariya bombi, Manzi na Ange na Kavita.